Rusaro ay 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 Rusaro ay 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 nitwa Ndyama nzindutse Sipiriyani abenshi mwaramenye ariko ubuzima bwanjye bukomeje kumbera ingorabahizi sinzi nimba nababera ikibazo cyangwa ngomba kubabera igisubizo kurikira iki gice Rusaro ay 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 Erega bwana uko wanyejagaho ukajya uhora ufite amarere n'iriya gahunda wari ufite ihora ikuzengereza y'umwana njyewe nari kuyigufasha mu kandi gacamo ukuri kw'Imana ngatwita umuhungu umuntu bukuru babyara igitsina ashatse we asoni hako wowe ntufatika uhora uri hariya mu kirere gerageza wige guca bugufi ibintu byose ntacyo bimaze urabona ko amababa nayamanuye nabaye nk'agakoko kaguye mu mazi ubu ureka basi nanifate gutyo si byose mva rero mubwire tugiye gupanga umupango tuwunoze yego nanjye mpite njya kureba uwo muntu ubwo ndagaruka kukubwira uko byagenze hari ikindi ariko se ko kuramwizeye azaguha uburozi ku buryo mbona marewa ukuntu urimo kuburirimba wagira ngo ni ikintu cyiza tugiye gutata twumva ndetse twumva mwende ubu se kuba twicaye gutya bigutwaye urumva ntacyo bintwaye uzi ko ngende wewe byanezeza reba ukuntu yikaze mubona niteguye arimo ku buryo wambwira ngo biki n'ibiki ariko ubundi nanjye nkubaze uretse mubaze ko ndeba uko wagiye nta hantu wabyimbye nta hantu bagusharatuye ubu warwanye kuko wakubise umuntu ndetse nkuru ako nawe umeze nk'utagira amaso ubu si iyi myenda yaba yarwanye wowe ntubibone uhebwe uyipantaro yoro yamanzindu ntabwo wamukubise nase nagiye kurwana njye uyu mugabo yavuye hanga avuga ngo agiye kuritura marewa uzi ko aricyo cyari cyanganye wambwa niyo mpamvu babwira ngo marewa araroga sibyo mundi se bundi kucyo utanyibukije Nyamanzindu najyanye nawe ndinda nkwibutana najyanye nawe ntabwo wajya udandabira navuga ngo ugiye gukubita umuntu uzi ko ntigeze nanamucira mu maso byibura ako ubundi reka nkubaze ubundi ubona Ndyama nzindutse ari muzima ni ukuri ubwo arongeye mbona aroze uravuze ngo ntabwo ndi muzima wera tudaherukana ni muzima gute mwamuri kumwe mwebwe ahangaha hano munikote mwamuri kumwe ahangaha ndabacetse nyama iconze cyo ubu nta bintu mwantambitse nta birozi mwantambitse ahangaha buretse gato nanjye nkubwira wowe ubu umuntu yakuroga gushakamo iki urumva ntacyo mwambo waba unkeneyeho arewe mwese niko urumva ntacyo waba unkeneyeho mu by'ukuri ntacyo waba unkeneyeho umva mbabwire rero kugira ngo menye ko nta kintu mwaneze uzi n'ikindi reka nzunguruka nze tuvugane neza kuko ndabaceka aka kantu ntabwo nagasize aha nese ugiye kuzenguruka n'undi kubaye nk'umukandara ari nzenguruka duhure si biriya bintu bibaho rega abaturage ba hano benshi baragoye uriya musaza nari nzi ko irangurube ye nimara kubwagura biriya bibwana byibuze azagenda biha abaturage n'abakaboroza rega ni nako bigenda n'ahandi hose ko yarabyanze gusa abashoferi babibona bate ariko yarananiye ariko ubundi Ndyama yigize ibiki reka tumuhagurukire dufate biriya bibwana dufatemo bibiri tubihe bariya abakecuru n'uriya mwanda we no tuhagurukire si we ntugire ikibazo kugira ngo wenda abayobozi bazabone ko hari icyo turi gukora ibyo ntugire ikibazo rwose ndagufasha yesa wahageze reka ndebe ndabona bampembye reka tugende tureba hano twicara dusangira agafanta reka ngende kwa ko n'ubundi nagombaga kugenda nta kibazo ndatekereza igihe nanjye wanjye uzazira ko
kubona se uhindutse oya nyine nta kidasanzwe ndatekereza igihe nanjye kanjye kazazira hari icyo bigutwara akora hinduye oya nta kibazo reka ngende uko byagenda kose ni urajya giza amerwe ndakubonye amakuru yawe ariko mana yanjye ndahunga ikibi ibintu byose bibi nkahura n'ikibi kazi koko igiki ikibi kazi mbare nkubwira wa mugabo we nta biti mwasize mu rugo ushobora kuza ukabyikorera mukabizana cyangwa tukabikoresha nta kindi kizana ibiti byanjye nzi umubare sibyo nisanga habuzemo na kimwe murambona mwarabiturindishije ariko se mwarabiturindishije ku buryo urinda uvuga gutyo weva ajya kubikura hariya cyangwa se tubikoresha hari ikindi mubikoresha iki ubwo niko murundi akubwiye umubwira ahubwo ngo arihega sibyo aragira ate ariko ubundi bamugani washaka reka nze shaka bakarana sundi wabizanye si 200 wabiza wabitunze n'abakobwa ugira si 200 bikorera bajya kubyikorera ngo gasuzuguro gusa ngo guki ubundi wazishyira he bamugani ibiti kumbaho genda ufate abana bose bakuru bagende kujya kubyikorera nkongera kusuzugura shibere nkasanga ntwara gace ndavuga ngo tusure mbanze mbibare nkasanga habuze n'aki toto mama yangu tafadhali kukuona wewe Mungu moya sasa numvishe kwa ibintu by'amatora sunona mimi malewa aliwatala mzehe wa manzili ariko ngufiteho amakuru gani sasa ibyo mbwira byose ngufiteho amakuru naje muri mudugudu mfiteho amakuru sasa numvishe kwa ibintu by'amatora matora ngiwe mara ninguji nyuma mimi nenda mstari nyuma yako mbele yako nyuma yako kidogo wananchi wote wapa mu quartier abaturage bose bazita bagutora unakuwa number 1 wallahi sema icyo kizero gikura mimi bananijua quartier wote bananijua hapo kwera mafuti hapana mafuti gani sasa kwa mimi naenda brigade hapana mimi si mafuti mjua najua mimi niko nigandia tena mafaranga mama yangu alafu wengine kizero gusa lakini sio bitu ya bure ubundi umwana umujyanye he au huyu sijali mimi mtoto wangu mwana wangu mama wewe uyu nguyu avukana n'umugore wanjye ndetse muri Kongo nje kumwereka mu sema kuki ukunda guhimba amasana nagaru guhimba ni kweli basi ni mwana wangu huyu mwana wanjye ni mwana wanjye haki ya Mungu siwezi kudanganya kwa mtoto wangu huyu nje kumwereka mu nta kibazo ijuru rirakenewe uzantore hanyuma se alafu sasa ni gupfa gutora pati 5000 byo kumwakana uraya amase nta kibazo turaza kuvugana nyine banze ugeze umwana mu rugo turaza simpati sayi turaza kuvugana banze ugeze umwana mva nkubwire buretse gatoya kandi nuri hano utanya kugira gute nzatura mugora uriho nzatura mugora n'amafuti yawe nzi uzamutore none bana gutakuna ni tetera ngavujana umwana mu rugo turaza kuvugana haki ya Mungu mama yangu nyine turaza kuvugana hakuna shida tutaongea arega ikosa ryawe ni rimwe uhora mu nduru kandi indirimbo yabaye umwanda nizere ko urabihindura uravuga induru none hajya kuvuga iyabahanda noneho sibyo biriya biti nimburamo n'igiti na kimwe do nazaguma gute izina ry'Imana ibyo biti byo nta murundi nyakurundwa muziko dore icyo nshaka nuko witaho abantu bakabona ko wahinduye imibereho imyambarire nyabaye ariko najya mu mbwire ngo izina ry'Imana ibyo ubutumwa bwanjye bwawe gusa nanjye nagushaka kuko mba mbona imikore yawe ariko ntugiye kwivugurura aho ngo utagiye ni hamwe aho ngo utagiye ni hamwe tagira ngo wenda tubereyeho kumva ibibazo navugira mivumbi kumuvumba sibyo aho ngo utagiye ni hamwe suru wagateganyo ujya kuba ndagateganyo bishobora no gukomeza ngiye nyoborane mbayobora nabi se
ubwo wasanga wibwira ngo uzongera uyobora reka nyoboye nabi se ngo wowe ndaje arega abagore natwe turashoboye murashoboye nyine ndabyumva ariko ngiye kwiyamamaza ariko bizuranda ndagutora ryanze abantu bose bakubwira wagurishije ibintu byose ninde wagutora undi wantora ariko usibye wenda kubura ubwenge bwawe sibyo ibaze sifite abakobwa sinabyaye mukajya muvuga ngo abakobwa ngo iki n'ibiki ibintu byinshi cyane sibyo abakobwa banjye ufite abasheri bake ni batatu kandi abo batatu bafite famiye urumva ko natangiye no kuvuga farase we ibaze uyu mudugudu wose uyobowe n'impumyi ntawe njyewe ungeze impumyi nkureba gutya n'iyi nkovu nkayibona nta soni ngo njye impumyi njye ntabwo nahangana nawe byamaze ndetse ntabwo twahangana mu matora izina ry'Imana reka mubwize ukuri ndatorwa kandi burabacanga utavugira kuri bye ruguri komeza uryoherwe ushira inyota rwose ariko icupa rimwe ry'ishoboza azere kugura n'akandi Isashimwe. Ni amahoro. Wasidukeze. Niragiye hararija mu ishyamba muri ndabirambiwe. Niyo mvuga. Usura nibibazo byo gusenya. Niyo mpamvu ura nambaye kiro gikote. Ibibazo sigira ngo byabura. Tugomba kubikora kuko tunabeshwa n'amasengesho rwose. Ni ukuri pe. Wamenya amakuru se. Amakuru? Ndi kwiyamamaza. Uri kwiyamamaza? Presidence. Murakoze cyane. Ni ukuri pe. Ni byiza cyane pe. Urebye si no gukunda ubuyobozi ahubwo byarambabaje muyoborwa n'umuntu udafatika n'umukecuru rundi kubugura aciragura uriya waruhari uravugateganya wa mugore gusa ibintu bibaho aryo bugoro izina rya Yesu yiko uriya ntabwo tuzamutora rwose ahubwo wowe nkurikije ukuntu umeze uko usa uko twitwaraho ni ukuri umuyobozi pe kandi ahubwo njyewe pase ngenda umukozi w'Imana mpagarara ku ijambo ryanjye nge nzagutora nzagushyigikira none kimenye abakristo banjye bose ngiye kuzababwira mu masengesho ngiye kujya mbabwira bose mbabwire bazagutore bakutinyo rega uko ndeba si no gukunda ubuyobozi mumfashe mungire icyizere bwarimwe mbere kintu ngiye kubakorera nibyo convention ntimuyumva mwari bwayibona benshi muri mwebwe ese ku mateleviziyo no mu matelefone ndaje nyizanye itereke muri imirima yaha ngaha cyane rwose imirima aha duhinga se abaturage bo kubazaye oya ngiye kugira inama urumva kandi ijwi ryanjye nzariguha rwose n'abandi bantu banjye abakristo bacu tuzariguha ariko inama ngiye kukugira uyiteho rero ni imirima y'abaturage bahingamo tukarya ibyo bahinze nibyo bazana bakagurisha ku masoko abantu bakarya ahubwo kana ari mu cyaro wewe wababwira ukabashishikariza guhinga ukazamura ubuhinzi n'ubworozi ukabuteza imbere nibyo byaba byiza wese akabona amafaranga ntekereje ibyo bintu ibyo ni byo sawa uri umugabo ntabwo kandenzeho rwose urakoze cyane urumva nk'abakozi b'Imana twe turatekereza cyane none ikindi kandenze uzi ko nize ubuhinzi n'ubworozi muri kaminuza sinigeze mbitekerezaho rwose cyane byo wize koko cyane rwose wize ubuhinzi n'ubworozi muri kaminuza ese urumva atari amata by'aya mavuta byaba ari byiza cyane urumva noneho wabikora ari ibyanyabyo kigaragara ahubwo mwadindijwe n'ubuyobozi ni ukuri rwose ahubwo rero nkurikije ibintu tuganiriye reka ngusengere kankurambureho ibiganza rwose ngusabire umugisha ni ukuri bizagende neza oya ni umugisha Imana buri ibikoze rambura ibiganza ngusengere rwose yo amen Mana data yo mu ijuru Mana ishobora byose turagushimye cyane nkweretse uyu mukozi wawe Mana data mwiteho umugirire neza mufashe azatuyobore kandi umuhe nyagasani igikundiro ntokesheje imizimu n'imyuka mibi mu izina rya Yesu katikarashi kimekosamo haleluya amen mu izina rya Yesu amen ndikwihuta rero abandi bantu banegereje ngomba gusabira umugisha kandi nuko bizagenda neza ijwi ryanjye urarifite n'abakristo banjye sawa sawa Ndumva marewa icyo nshaka ni amafaranga yanjye
ibyo biswari bishyire ku ruhande. Ngo iki? Icyo nshaka ni amafaranga yanjye. Umuntu wantumye sinamukweretse. Mpa amafaranga yanjye, nta kindi nshaka usibye amafaranga yanjye. Papa Rusa, ntumbwire ko ari amayinite yanjye umaze. Uzi ko yamaze? Uratinyuka ukankoreshereza amayinite wigeze uyagura? Wigeze uyansaba? Uvuga iby'amayinite. Sinavuganaga na Mariya nkumva telefone iri kubye. Umuntu se amayinite kuvugana nawe bitwaye. Ukoresheje amayinite yanjye wari wayansabye nari nayaguhaye. Ungurira amayinite. Ni kanshinga umva kuntu ushinga hejuru ngo amayinite. Ye? Urayagura. Aya mayinite urayagura. Uransubiza telefone yanjye aruko wagusa amayinite. Wongera gute? Ahubwo nanayigusha usibye no kuyigusubiza. Aho shangale. Shangale. Ginga. Ariko zaje nanyu menyera. Urumva ntuzansuzugure ngo nuko ndi wawe. Ako Gigi, uratinyuka ugakubita papa hejuru y'amayinite. Bamuteza mu bandi bagabo. Kiriza fata nawe yambura we. kubera ko niyo barubashije ikibazo nawe baza n'icyo utazi barakubitenye Nijye nabwira ko bakabiri. Wira we Ubundi bakwangira. ibyo ntabwo twabyemeranye biba birangiye ahubwo nambwire ndamushye Nijye kubaza wego byatwafuye. Perezida Umurundi yitwaga Melchior Ndadaye mu mwaka mu myaka ye Rusaro, Rusaro.